Reka mbasuhuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza ari nako mbahereza ikaze mu kiganiro cyano nta kuri Sports and Art TV. Yarango ibyo mwese muri kubona ni imyitozo ya ekipe ya APR Football Club. Abantu benshi bansabye kujya mbigenza gutya nkabazanira video. Birumvikana ni ibintu byiza cyane ku bantu bamwe na bamwe badukwirikira ndetse natwe twafashe umwanzo wo kugenda dukora bimwe mu byiza muba mugenda mudusaba umunsi ku munsi, nago tugomba kujya tubitindamo kabisa. Ubwo nitwa Janvier mukama nk'ibisanzwe ngiye nk'abanywa ikaze muri iki kiganiro ngira ngo mwabonye apa Masonge Bemor ari gukorera imyitozo ku ruhande nago arajya muri bagenzi be nubwo bose nabo bari gukora imyitozo ya fizike yo kwirukanka. Ni imyitozo kandi iri gukorwa n'abandi bakinnyi basanzwe barafite ibibazo by'imvu nubwo ni Benjamin nawe yagarutse mu myitozo nyuma yuko umutoza avuze ko afite akanoke ku kabomba bari birumvikana ni byinshi bitandukanye ndetse tugenda turebera hamwe amakuru menshi mashya aba agezweho hano muri ekipe ya APR Football Club kugeza kuri uyu munota. Mbibutsa gukora subscribe ku munota akora subscribe ndetse no gukanda like yewe na share na comment ku bantu batarabikora ndetse nibyo bituma minusho kugenda bigera neza. Ngira ngo muri video muri kubibona na abanyezamu bari gukoreshwa imyitozo n'umunyezamu waba n'umutoza w'abanyezamu ba ekipe ya APR Football Club bamwita Mugabo Alex woni ishimwe Pierre Mario birumvikana tugiye kurebera hamwe byinshi bitandukanye. Hari amakuru ari kuvugwa muri ekipe ya APR Football Club kubijyanye n'ubundi abambaje bati ubuyobozi bw'ekipe ya APR Football Club buvuga iki kubatoza ba ekipe ya APR Football Club. Ni byinshi bitandukanye nabyo turabirebera hamwe tugenda twinenjoyinga video y'imyitozo ya ekipe ya APR Football Club yabaye kuri uyu wa kane ku masaha nimugoroba bari gutegura umukino wa kimwe cya kabiri kirushanwa ry'intwari rigomba gukinwa rwose ku itariki 28 aho APR Football Club izahura na ekipe ya Musanze Football Club. Finali kabitegerejwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri n'ubundi izizwa umunsi w'intwari. Nibyo tugiye kuba turebera hamwe rero mukomeza munareba iyo myitozo abo ni bashibubu ndetse na Christian abwo bakoze imyitozo yo gukora kuri baro n'ubundi babanza gukora physique ni ibintu byinshi bakoze ngira ngo namwe bwanyu muri kubyibonera ariko icyo kwishimira ni Benjamin wagarutse mu myitozo nyuma y'ibibazo by'imvune yari batoza aravuze ko arwaye ndetse no mu kiganiro itangazamakuru yavuze ko Thierry atangaje ko Benjamin nawe arwaye yiyongeye ku bandi bakinnyi. Ubwo rero nanone ni imyitozo ikomeje kugenda ikorwa n'abakinnyi barimo Dani Ndikumana, Eric Tege, bose bari mu myitozo. Surey Sanda niwe munyamahanga wenyine mu banyamahanga bagera kuri bane ukiriye muri ekipe ya APR Football Club. Muri make ni ibintu navuga ko ari byiza cyane kuri ekipe ya APR Football Club ndetse n'abakunzi bayo umunsi ku munsi na cyane ko ari ibintu byo babigenda bigaragara. Ni imyitozo rero twa turi kureba ahangaha ifoto ikurikira n'ubundi ahangaha bari bakiri mu myitozo Zanzibar niyo twesemo gukoresha n'ubundi bari mu myitozo Zanzibar. Ahangaha bari bakiri mu ishanwa rya Mapinduzi Cup ku bantu bushaka gukomeza kugenda muri imyitozo n'ubundi muragumana natwe imyitozo muragenda muyireba. Ariko ikintu nakubwira cyo ni APR Football Club noneho yagarutse bahigiye gutwara terrible cyangwa se ibikombe bigera kuri bitatu. Ubwo ni mudu irimo bakinnyi ba ekipe ya APR Football Club akaba ari ibyo ngibyo kubijyanye n'imyitozo abakinnyi bagarutse. Masonge Bemor ari ku ruhande ntago ari gukorana na bagenzi be na cyane ko mu kiganiro n'itangazamakuru umutoza Thierry Froger yari yatangaje ko VO wa Twitter Victor Mbaoma ndetse n'uyu apa Masonge Bemor Joseph Mujahuni bari hafi kugaruka bari mu bihe byabo byo gukira ngira ngo mwanabonye apa mu ka video ya mbere nimero 10 ku ruhande atari kumwe na bagenzi be nawe agenda akora utwitozo tw'udu physique na cyane ko yari yababaye mu mitsi. Rero umutoza na ubwo uyu munsi akaba yari mu kiganiro n'itangazamakuru nyuma y'umukino wa AS Kigali yari yatangaje ko na Salomon Banga Benjamin nawe yari yababaye kubera yababaye imitsi kubera umunaniro ukabije cyane yakuye muri Mapinduzi Cup akaba ari n'umpamvu atarari kumukinisha. Ariko kugeza kuri uyu munota ikintu nakubwira ndetse n'ikintu gihari nuko Benjamin yagarutse mu myitozo na bagenzi be bari gukora kandi bari gukora cyane. Ubwo no kwitegereza Musanze ku isa ku itariki ku itariki 28 ubwo ni ryari ku itariki 28 Musanze izaba itana mu mitwe na ekipe ya APR Football Club muri kimwe cya kabiri ubwo ni ku cyumweru
cyumweru nibwo bari gutegura uyu mukino. Ikipe izatsinda hagati ya Peri na Musanze izahita yisanga kuri finale, akaba ari finale izakinwa ku munsi wo kuwa kane, haracyarimo icyumweru. Ku munsi wo kuwa kane nibwo hazakinwa finale n'ubundi igikombe cy'amahoro, puriti igikombe cy'intwari ku isaha y'isaha 12 kuri Kigali Play Stadium. Abantu benshi bari kuvuga bati none byaba APR igahura na ekipe ya Rayon Sport kuri finali y'igikombe cy'intwari hazaca uwambaye. Ibyo byose rero ni ibihari ku bantu rero bakomeje kugenda bambaza ku bijyanye n'umutoza Thierry Frogeri ngo ubuyobozi buravugaho iki ku myitwarire yabo. Ubuyobozi ngira ngo bwagize byinshi butangaza kuri uyu mutoza, bavuze ko umutoza Thierry Frogeri nta gihindutse, agomba gusoza amasezerano ye ku kabi na keza, ntago azigera asezererwa. Ubwo abantu bashaka ko cyangwa se abantu badashaka kubona Thierry Frogeri muri ekipe ya APR Football Club, murategereza mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 30 nibwo azaba atakiri umutoza wa ekipe ya APR Football Club, kuko muri football professionnel no mu contrat professionnel y'abakinnyi n'abatoza kontra zabo zirangira mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 30 hatitawe ngo wasinye igihe kingana agute, kuko muri FIFA nibwo babara ko kontra y'umukinnyi iba irangiye. Ubwo rero ku bantu bibazaga ku bya Froge ngazagenda, ntago ubuyobozi buteganya kumwirukana vuba, ntago buteganya kumusezerera vuba vuba, ahubwo bagomba kureba uburyo bamubwira agakina nk'ibyakoze muri Mapinduzi Cup, kuko ajya gukinisha abakinnyi babinjeme byari kubw'itegeko y'ubuyobozi bitewe na performance y'abakinnyi bagiye bagaragaza muri rusange. Ubwo rero no ku bantu bakibaza ku bijyanye n'isoko, amakuru menshi agenda avugwa kare nababwiye bya Yannick na Brito ibya Kategaya na ndi kumana, umwe mu baba bakinnyi twa turi kuvuga tudi kugira ngo babashe kubona iminota yo gukina ihagije ndetse ku myaka yabo bagire byinshi bakora, basaba bakinnyi ahantu bajya bakabona iminota yo gukina, ahantu bajya bakabona umwanya wo gukina, ahantu bazabona iminota myinshi kugira ngo bazagaruke muri ekipe ya APR Football Club, nabo baje guhatanira umwanya mu ekipe nkuru. Ubwo ni ibyo ngibyo. Ikindi ku bantu bakomeje kugenda bambaza kuri Sureyi Sanda mwamubonye muri video n'ubu ngo abantu bari kubirebera barongera kuba baraza kumubona. Sureyi Sanda ari mu myitozo ekipe ya APR Football Club, mu banyamahanga bane baje gukora igeragezwe muri ekipe ya APR Football Club. Ubuyobozi bwashimye Sureyi Sanda, ndetse Sureyi Sanda yanasinye amasezerano y'imyaka ibiri. Ubwo ku bantu mwakomeje kugenda mubimbaza rwose, ibyo tubishyireho umucyo. Sureyi Sanda ni umukinnyi w'ekipe ya APR Football Club ntagihindutse, ndetse dushobora no kubona mu irushanwa ry'intwari ejo bundi batana mu mitwe na Musanze ku isaha y'isaha 9 kuri Kigali Play Stadium ku itariki 28 ejo bundi ku cyumweru. Ubwo ni ukugenda mbahereza updates 5 kuri 5 umunota ku munota, tugenda turebera hamwe byinshi bitandukanye. Ubwo n'andi makuru twe turagenda tuyagarukaho, turababwira byinshi bitandukanye. Ubwo kandi niko irushanwa ry'intwaro rwose rizaba rikomeza, ni nako Rayon Sport nayo izaba yagaruka mu kibuga na Polisi saa 12:28 nayo akaba ari indi match. Ubwo rero abo ni abakinnyi n'ubundi babanje gukora imyitozo, badarendi kumana nabo bari mu myitozo, Kategaya nawe ari mu myitozo, Binjeme yagarutse nabikubwiye. Abantu bari kumbaza ku bijyanye na Sureyi Sanda, nawe muraje muramubona. Muri make uretse abakinnyi barwaye barimo Nzotanga, abakinnyi barimo Mbaoma, abakinnyi barimo Irishadi, abandi bakinnyi batandukanye, ngira ngo na Pam nongere mbisubireho, mwamubonye ari ku ruhande ari gukora na bagenzi be, ngo uriofurejere gukora imyitozo, bari gukora kwiruka nka dore Sureyi Sanda n'uwo nguwo. Ku bantu bari kureba Dani Ndikumana, ni we bari kumwe, dore ngo Dani Ndikumana Sureyi Sanda aramukurikiye. Abantu bari kumaza rero akazi ke n'umukinnyi w'ekipe ya APR Football Club, ngira ngo nkuko muri kubibona abambaye Chezibre n'abakinnyi batakinnye umukino wa ekipe ya Kigali, mu gihe abo batambaye abo bambaye imipira y'imyeru mwabonaga ni abakinnye na ekipe ya AS DO Kigali.
birumvikana ngo bagombaga gukora imyitozo nk'abakinnyi batigeze bakina ubwo ababanjemo n'abatarabanjemo nibyo ngibyo iyo ni imyitozo y'abazamu nabigarutseho bagiye bakora bari gukoreshwa na Mugabo Alex umutoza waza bakosa menshi bagiye bakora uni Pavel inzira cyageza gukosora udukosa tumwe na tumwe tugenda tumukoraho dore ndizeme Desire Ndanda nuwo nguwo dore Pavel inzira birimo biragaragara nayo ari mu myitozo ari kumwe na Mutabaruka Alexandre yewe na Pierre bakaba aribo bakoze imyitozo kuri uyu munsi muri rusange apam yagerageje kugikwejya n'abandi dore Omborenga Fitina Baka ndetse na Kerema Yanike Ruboneka Yunusu ndetse na Pichu abuko bahagaze bari guhabwa amabwiriza n'umutoza wungirije Karim Kuda ubwo no gutegereza tukareba resultat bazatanga ku munsi wo ku cyumweru ubwo equipe ya Apr Football Club izaba ikina na equipe ya Musanze Football Club bahise banakora imyitozo gukora kuri baro n'ubundi by'umwari ku abakinnyi batakinye mu iko cyangwa se batabonye umwanya uhagije ku mukino equipe ya Kigali cyangwa mwabonye Mutabaruka ne warugukira na Benjamin na Bakategaya yewe na Sure Isanda bose dore Kategaya n'ufashe baro ku bantu batari ibana mubonye nuwo ubwo rero ni Aperio ikomeje imyitozo abategura umukino cyangwa se ishangwa ry'intwari riteganyijwe mu mpera z'iki cyumweru by'umwihariko ku munsi wo ku cyumweru ku itariki 28 ubwo bazaba batana mu mitwe na ekipe ya Musanze Football Club muri rusange ubwo icyo nababwira ngiye no kubwira nti mukomeze mugire ibihe byiza ndetse munagubwe neza tuze gukomeza kugenda tubana ndetse tunahura mu biganiro byacu bitaha ko turagenda tureba byinshi bitandukanye updates n'ibindi byinshi byari biraza kuba bigezweho turagenda tubirebera hamwe mukomeze mugubwe neza ini sports and art tv nyiritwa Janvier mukamuka.